Ngo ok, murakaza neza nanone kuri YouTube channel ya Nyahera Official, nko kumeze nka mungu wanyu Iradukunda Jiva. Uyu munsi rero nifuje kubereka ibyo cyangwa se icyo imvura iri gukora umujyi wa Kigali, cyangwa se nyine akarere ka Gasabo muri make. Iyi ngiyi rero ni nyuma y'uko nsohotse mu rugo ngiye ku muhanda, nawe murebe ibintu ndi kugenda nibonera pe. Kandi ubu ngubu aha ngaha nawe mvuze ati reka nze byibuze mbikamere mbibereke. Hari ukuntu umuntu akubwira ikintu ukavuga ati ni ukubeshya, ni blague. Nawe ngaho reba, ibi nibyo ndi kugenda mpura nabyo mu nzira pe. Iriya mvura rero ni imvura yari ikomeye cyane, ni imvura yari irimo inkuba ziremereye, ni inkuba idatinya kureka mu mihanda ahantu imodoka zinyura, ahantu abantu banyura. Iriya yari imvura ikomeye cyane ku bantu babashije kuba bayumva cyangwa ku bantu yagezeho. Gusa nyine ikintu kiri aha ngaha muri karitsiye yacu cyangwa se aho dutuye twebwe, nta muntu yigeze ihitana cyangwa imvura nta n'indi yigeze isenya. Ni ibintu bikomeye cyane kandi nta n'inkuru nigeze numva n'imwe ivuga ati ngo hari umuntu iyi nzu yagwiriye kubera iriya mvura. Bigaragara ko leta yacu iri gushyiramo imbaraga mu kurwanya ibi biza nyine, cyangwa se mu kurinda nyine abaturage ibiza biterwa n'imvura muri makeya. Ndabakunda cyane rero. Nimba nawe hari icyo iyi mvura yakoze muri iyo karitsiye utuyemo, byandike muri comment cyangwa ndaje mbisome, kandi ko kugenda ukore subscribe. Ndabakunda cyane, ni wa muhungu wanyu Iradukunda Jiva. Ciao ciao.